Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese aho mwaba muherereye ndetse mudukurikirana gatanu kuri gatanu hari abari hano hirya muri Uganda hari n'abandi bashobora kuba bari Sudan muri Khartoum abandi muri Ethiopia muri Addis Ababa ndetse aho muba mudukurikirana gatanu kuri gatanu nizere ko muri tayari mumeze neza mbahaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV Nimuze twibanire muri aya makuru atari ivumbi nanone mbazaniye narababwiye nta kuryama nta gusinzira mpaka tugerageje kugenda tubona amakuru tukaza tukayabasangiza niyo mpamvu twabyiyemeje kandi tugomba kubikora ndeka noneho twihute cyane niba waramaze gukanda subscribe gerageza ubisangize mugenzi wawe uyasangize mugenzi wawe nawe akande subscribe vuba vuba kugira ngo bisi ntimusige duhite twurira icyogajuru cyacu twigendere niba mwamaze kubikora mwanyumviye yewe reka mbajyane mu makuru atari ivumbi tugiye muri Israeli niho tugiye Israeli yamaze kwigaragaza ko yagiye gutera Iran ejo bundi mwabonye indege zabo zihaguruka naye makuru mwara ndumva narayabahaye noneho mbere kazi haguruka ariko nta yandi makuru twigeze kumenya ntayo twabonye kuko twabonye bagenda nitwigeze tumenya uko bigenda mu iri joro ryakeye ryo ku cyumweru indege zitandukanye zirimo fighter jet ndetse neza si y'umirongo 35 zikabakaba mu ndege ngo neshatu nizo mbona zanditse ahangaha zagerageje noneho zataka nta bwoba zifite zinjira mu kirere cya Iran na abantu benshi bakekaga yuko Israel ishobora kubiri guhamagara gusa yenda yihamagara idashobora kuba yanakandagira mu kirere cya Iran mu ijoro ryakeye ahagana mu masaha 2:00 zajagataga ikirere cya Iran ndetse zari hejuru cyane ku buryo Iran ishobora no kubitigeze imenya neza icyagenzaga izo ndege nyuma zaje kuvayo amakuru zashakaga zimaze kuyabona zihita zerekera mu gihugu cya Syria zivugeze mu gihugu cya Syria hano niho zakoreye ikintu kimeze nko kurwana kimwe birenze ukwemera zageze muri Syria zifite amakuru yuko hariho ahantu Iran irundira imbunda ndetse izikura mu gihugu zikazijyana muri Syria ahangaha ni mu gice kitwa ni mu mujyi witwa Damascus ukuvuga ngo muri Damascus hari agace karundwagamo imbunda ziva muri Iran ndetse zikaza zikaba zinarinzwe n'ingabo za Iran ku bwumvikane bwa Syria na Iran ibingibi rero nta wamenya ukuntu mu Israeli yamenya aya makuru kuko aho yagendeye mu kirere cya Iran akwaza kongera kugaruka akajya muri Syria wagira ngo bari bari gukora ubutasi ariko nanone nta wamenya icyabagenzaga kuko ntibatinze nkuko zari indege eshatu zimaze kwinjira mu kirere cya Iran zahise zongera ziragaruka zihuta ku muvuduko mwinshi zigeze mu kirere cya Syria ahangaha niho zabanjije noneho kubanza gukora amategeti neza yaho zashakaga kubanza gutwika nyuma izi ndege zaje kubonwa n'ingabo za Iran zirinze aho hantu imbunda za Iran muri Syria noneho bazibonye bagira amacenga baravuga bati nyamara dushobora kuba twatewe tutabizi nibwo bagiye kubona babona indege za Israeli zitangiye kubasukaho urufaya rw'amabombe aho ngaho bari bari ndetse abasirikare bakabakaba 8 ba Iran bari bari aho ngaho hari barundira imbunda bahasiza gatwe n'ubu ngubu bari kwiganirira na shitani babdesha byarangiye ahangaha rero muri Syria aho ingabo za Israeli zari zije zahatwitse ndetse n'amazu menshi zirayasenya ndetse nizigeze ku buryo zamaze umwanya munini ubona zihererekanya burimwe izikarasa n'indi kazi karasa byaje kurangira hafi mu rukerera amakuru dukesha ikinyamakuru The New York Times kivuga ko izi ndege za Israeli ubwo zari ziri mu kirere cya Syria zabashije gutwika imbunda nyinshi zari ziri aho ngaho z'abanya Iran ngo bari barimo gutegura ndetse ngo bashaka kuzaziha bariya b'umutwe wa Hezbollah ndetse ngo nibo
nibo bari bazizaniye aho ngaho ari kuyo bazihagejeje ngo ziba zigomba kurindwa n'ingabo za Iran ariko kandi nk'uko biba biteganyijwe mbere yuko bajya kuzitwara baba bagomba kubanza guhabwa amategeko guhabwa uburenganzira na Iran ikababwira ngo bazitware rero ibingibi Israel yari yamaze kubimenya ari nayo mpamvu yaje iri gukora ubutasi bwayo ikaza kumenya yuko izimbunda zamaze kugera muri Syria ahangaha ahantu hitwa Damascus nibwo bahise batangira kuhatwika nkuko mubireba mu mafoto aho ngaho bari barimo aho bashenye amazu ni naho bivugwa ko ariho hari harimo izo mbunda za Iran yabitse kugeza ubu ngubu Iran nta kintu irigera ibitangazaho kuko nayo ibizi ko iba yakoze amakosa yo kuba yohereza abasirikare muri iki gihugu cya Syria ndetse kanoherizamo n'imbunda kugira ngo zizahabwe abahezbora nibo izimbunda nizo ziba zavuye muri Iran zigomba gushyikirizwa iyi mitwe yitwaje intwaro rero nibwo abayisraeli amakuru bari bamaze kuyamenya kandi ibingibi nibyo bahora bashinja cyane Iran ko ishobora kubikorana n'imitwe yitwaje intwaro ikindi cya kabiri ikaba inakora bafite n'amakuru yuko ikora amabombe kirimbuzi mu buryo butemewe kandi ngo kenshi ngo hari byamenyekanye yuko hari n'amabombe kirimbuzi Iran ikora ikayabika muri bino bihugu bahana imbibi cyane cyane nka Syria n'ibindi ayo ni amakuru nayo yatangajwe n'ibinyamakuru bimwe byo muri Israel byavugaga ku bitero bimwe byaraye bibaye mu ijoro ryakeye Israel mu gitondo ministre w'ingabo yavuze yuko nta kintu kiraba gukorwa habe na gitoya ariko biratangaje kuvuga ko kuvuga ariko biranatangaje kubona ministre w'ingabo avuga ngo nta kintu cyakozwe kandi muri Syria bahatwikatwitse hose n'amazu bakayasenya yavuze ko nta kintu na kimwe kiraba gukorwa ngo ibingibi ni itangiriro ngo barashaka kubanza kutwika ibintu byo ingwa imbunda zose Iran igende ihibi bihugu kugira ngo bihungabanye umutekano atamakuru twari tuyafite mu buryo buhagije nubwo abantu bake babonye indege zacu zigera mu kirere cya Iran bakagira ngo yenda tujye gutangiza intambara ariko twari dufite amakuru twashakaga y'imbunda nyinshi cyane z'abahezbora zari zamaze koherezwa aho ngaho muri Syria kandi n'abasirikare bari bazirinze nabo bahasize ubuzima aravuga ati ntabwo tuzigera twemera ko Iran izajya ifata imbunda zayo ndetse ikagenda izikwirakwiza mu mitwe y'iterabwoba ati ibingibi nibyo tujya tuvuga cyane ko Iran itari igihugu cyo kwizerwa ku buryo wavuga ngo waryama ugasinzira wizeye yuko Iran itaza kugukoreraho imbunda kirimbuzi ati ibi nibyo duhora turwanya kandi tuzanakomeza kubirwanya nk'uko yakomeje abivuga yanashimangiye ko byanze bikunze aho ngaho muri Syria hari imitwe myinshi cyane ngo yitwaje intwaro kandi iterwa inkunga na Iran ati uko byagenda kose Iran nayo igomba kubazwa ibingibi kuko niyo ikomeza gushyigikira iyi mitwe ikagenda ibaha imbunda kenshi ugasanga baritwaza Israel ngo bavuga ngo Israel ikunda kwanduranya ngo ariko iba yamaze kubona ko bamaze kubona aba ibihugu bigenda bamaze kubona ko Iran ariyo igenda iha iyi mitwe yitwaje intwaro imbunda gukomeza guhungabanya umutekano wo mu karere iyi mitwe y'ibyihebe ibiherereyemo ati ntabwo tuzabyihanganira habe na gatoya ngayo nguko ayo namwe mu makuru nayo tubonye mu gitondo akomeza gutradinga mu binyamakuru bitandukanye y'ibitero byaraye bigabwe mu ijoro ryakeye dore ko Syria ariyo yahuye n'iki kibazo ndetse ikaba ari nayo yabihombeyemo uwiteka akomeze aguha umugisha turi kumwe.